Hari abo Yesu yagiriye neza bageze mu rupfu bari kubona birangiye, imbaraga zabo zirangiye, iz'imiryango zirangiye, za mbaraga zose zishize, hanyuma Yesu akahagoboka. Barimo nka batatu ngo batere haleluya. Uziko babanda ari bose koko. Mbwiriro muri kumwe mumbwire ngo retse ubuntu ahacu haba hatacibukwa. Dusome ijambo ry'Imana turasanga mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana. Turasoma ibice umunane, umurongo wa mbere. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umwanditsi ni Yohana, ibice umunane. Ni ijambo turavugaho gatoya cyane gashoboka, hanyuma twinjire mu gikorwa nyirizina cyatuzanye. Hanyuma abantu bambonyeho bwa mbere nitwa Nyirapasika Vestine, ndi umubyeyi. Hanyuma rero ku izina ry'umwana ni mama Baraka, mfite abahungu batatu n'umukobwa umwe n'abandi benshi ndera. Ndanezerewe rero kuboneka mu iri teraniro. Hanyuma ndi umukristo mu itorero rya Deperi, ku itorero ryakora paruwase ni iyi ngiyi. Murumva rero ko ndi iwacu mu rugo. Hanyuma ndi umudiyakoneza usengewe. Ubu sinivuze nari nibagiwa kandi ntuye Kigali. Haleluya. Yemwe bari mu gitari, haleluya. Hanyuma mwajaga murandeba kuri YouTube no kunyumva ku matelefone, mwakagombye kwegera hino noneho nkabwiriza mundeba. Ni njye wa mugore watekeye Imana ubugari. Muri gufashwa. Noneho dusome mu izina rya Yesu. Hari ijambo rivuze ngo umugore wafashwa sambana ngo agira tera. Noneho rero haravuze ngo Yesu ajya ku musozi wa Elayono, azinduka mu museke, yongera kujya mu rusengero. Abantu bose baza aho ari, aricara arabigisha. Gatatu, abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe sambana, bamuta hagati baramubwira bati, mwigisha, uyu mugore bamufasha sambana, kandi Mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye bakoze batyo, none wowe uravuga iki? Ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega. Ariko Yesu arunama yandikisha hasi urutoke. Aha, yandikisha urutoke hasi. Bakomeje kumubaza, arunama karababwira ati, muri mudafite icyaha bari umbanza kumutera ibuye. Yongera kunama yandika hasi, nabo ngo babone batyo ibyaha byabo birabarega. Basoka urusoro ngo were kubasaza ukageza kuheruka. Hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Yesu arunamuka aramubaza ati, wa mugore we, babandi bakuregaga bari he? Ntawuguciriyeho iteka? Ati, nawe databuja. Yesu aramubwira ati, nanjye singuciriyeho iteka, genda ntukongere gukora icyaha, mwakire neza ijambo ry'Imana. Narimvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Ndashimira Yesu utarobanura ku butoni. Ndamushimira ko ari umubyeyi. Iyo abantu bo babona ko ntacu maze, Yesu abanza kukwitegereza, yakubonamo umumaro, akaguha ubuzima butunguye abatari bazi kuzabawe. Ndashimira Yesu abatari bafite ijambo yabahaye ijambo, abatari bafite agaciro yabahaye agaciro, abo bari barajugunye Yesu yarabazanye abazana mu nzu ye. Mumugirire guca. Ndamushimira ko atarobanura ku butoni, ariko Yesu kandi aratonesha. Ntabwo arobanura ku butoni, ariko agira ate, yemwe aratonesha. Hanyuma rero izi nkuru dusomye ziri mu mirimo n'ibitangaza Yesu yakoze. Uyu mugore yitwa Maria. Abahanga bavuga ko Maria yari indaya ku rwego rw'isi. Mu ndimi z'iki gihe yari indaya international. Urumva ko mvuze igifaransa? Nongere ngasubiremo, international. Noneho rero Maria agira ingorane uwo mwuga akawukora. Hari itegeko ryasohotse rivuga ko umuntu ufashwa sambana akwiye kwicishwa amabuye. Birumvikana kuko ryari itegeko batoye n'abashinzwe kwica abakoze ibyo byaha.
birumvikana cyane kubera ko ryari itegeko birashoboka cyane ko bari barashatse ni seta bagomba kwiciraho abakoze ico cyaha hanyuma rero ufashwa sambana bakamwica bakamujana ku iseta bikarangira abaturanyi ba Maria kuko bari bazi ko Maria ari indaya babona bashoreye umuntu bakaza bari guhengereza bati twari tugize ngo ni Maria abandi bati ntabwo ari Maria abandi bati si kubera iki Maria ko ari we twari tuzi ruharwa kubera iki we batari bamufata ndagutangariza kuko abantu bakuza atari ku Imana ikuzi amahirwe ufite ni uku ko abantu bakuzi atari ku Imana ikuzi abantu bakurebera kuri wewe uzingi ariko Imana ireba none ikamenya n'ejo ndafashijwe we abantu bakubona kwa nyirantuza kwa semateke wa kwa sebyatsi ariko Imana ikuzi kuruta uko abantu bakuzi ndashimira Imana ituzi kuruta uko abantu batuzi ni nayo mpamvu tutari uko abantu babishaka nukuri nibashake ntibagukomera amashi tunayabasabe abantu bose bagende bikarangira ariko iyo usigaranye Imana Imana izana abantu ntabwo abantu bazana Imana abantu nibakubwira ngo bye uzabwira uti nimugende izana abantu turacyari inshuti ndafashijwe haleluya haleluya undi munsi bagafata undi muntu abantu bakengereza bati twari tugize ngo ni Maria iyo rero abantu bakwita uko bashaka bamwe bati twari tugize ngo ni Mari noneho Mariya umunsi umwe nawe baba baramufashe abari gukora ubuyede bahengereza baturiya ninde abandi bati ni Mariya uri gukora ubuyede ati wenda nzabukore n'ejo reka ndebe uko Mariya baramwica uri guceba injumbu yabona abashoreye ati uriya ninde abashoreye abandi bati ni Mariya uri guceba injumbu ati wenda nzakebe n'ejo ngiye kureba urwo Mariya arapfa ariko ndashimira Imana yafashe icyo tuzaba kikacorosa aba turi kumwe muvuge ngo amena ndashimira Imana itameze nk'abantu abantu baratwanga ikadukunda baratujugunya ikadutoragura badutega iminsi igashiraho imyaka haleluya Mariya baramushorera hamwe bati Mari imbere Mariya ati ni munshorere n'abandi baragiye nanjye ubwo birarangiye noneho mu kumushorera Yesu ngo yari yaraje uwo muri kumwe mumbwire ngo aka gasura dufite ni Yesu ndamushimira ko yageze mu isi agahindura byose haleluya Mariya bamushorera ariko Yesu yaraje ngo bamugeze ku iseta basanga Yesu yahoze mu rusengero ari kubwiriza ngo yari yiriwe no ku musozi wa Herayono hanyuma basanga Yesu aricaye ingorane ziba ziravutse baratangira bati ye itegeko rya Mose urayirizi Yesu ati ndarizi rwose kuko Mose murusha agaciro rero itegeko rivuga ko uwafashwa sambana akwiye kwicishwa amabuye none wowe urabivugaho iki Beba hano nkubwire abantu bagira amagambo ariko Yesu agira ijambo Tukangwe nayo bavuze iya hagurutse yatesha agaciro mwamukomera mashini bamutananiwe Uziko ndi kubona munaniwe dusoza si uretse ko iminota 30 bambaye irarangiye Muraho ariko rato gutinda mu bitaro twatinda mu rusengero noneho Mariya abamushoreye bati Yesu kutari kudusubiza Yesu arunama mu yandi magambo uko yunamye niko ari kureba ibyaha biri mu mitima y'abashoreye Mariya uzi ko baguciraho iteka kandi barakoze ibiruta ibyo wakoze ndashimira Yesu iyo ufite umutima uciye bugufi urubanza ruba abantu bari bari kugucira aruhindura urubanza rwiza muvuge ngo amen babwira Yesu bati niko kutari kudusubiza Yesu arabihoreraho ubwo atangira kwandika ibyaha byabo aratangira arandika ati wowe nyirabiteke nubwo ushoreye Mariya umva we ngo abagore bari bikoreye amabuye abagabo aribo bashoreye Mariya Yesu ati wowe nyirabiteke nubwo ushoreye Mariya nawe uherutse gukura mwiyabiri uretse imbabazi zanjye Mariya baba bamushorewe humazi kuzimu kabiri
Nyirabiteka agasoma ati yewe wa mutipe yamenye ibyo mu mutima. Nyirabiteka akaba arirutse urubuye akaba arukubise hasi. Nari ngutangarije ko abantu bari bazi ngo uzapfa mbere yabo, ibyo batekereje bitaye agaciro, nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Nongera ngasubiremo, hari abantu bavuga ngo ntuzamara imyaka icumi ngo makumyabiri mirongo itatu ngo ntuzabyara, ibyo batekereje bitaye agaciro, nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Mwamukomera amashyi mwokabyara. Abibutse ko babahaye iminsi igashira, abibutse ko babaroze bagakira amarozi, abibutse ko kwiseta byari bikomeye, abibutse ko bariho atari se wabigize. Turagushimiye Mana. Mwese muhaguruke mukomere Imana yacu amashyi. Ntawe utashimiyera, ntawe utayikorera. Uribuka ukuntu ba nyogosenge bakuvuze abaturanyi ngo nta cyiza kizamuturukaho cyagiye warwe ngo birarangiye. Ndashimira Imana yo kabyara, ndayishimiye yo gaheka, baratwangika twemera. Ntabwo tuza kuvaho. Aba muri ubu buzima ndetse no mu bu muri kundirimbira nabi cyangwa se ukuntu nzi kuririmba neza nkanatiteza we nibaceceke mwumva ukuntu nzi kuririmba. Ntabwo tuza kuvaho, oya tuzigumanira, haba muri ubu buzima. Ariko rero narimba kumbuye rata. Haleluya. None Yesu akomeza kwandika ati wowe biti bibisi nubwo ushoreye Mariya, nawe uherutse gufata akana k'umuturanyi k'imyaka icumi, uretse imbabazi zanjye zakoroshe, ubu babara gukatiye burundu. Biti bibisi yasoma ati wa muniga n'umuhata. Biti bibisi akaba ari ngo bose bariruka, hasigara Mariya wenyine na Yesu. Ndashimira Yesu. Haleluya. Akangara ibitureba nabi, ibyigize aglene dice ne die ezivone kais, ibyigize ibinyembaraga imbere yacu, Yesu wacu abitesha agaciro. Muvuge ngo amen. Ngo hasigara Mariya wenyine na Yesu. Mu buzima bwawe uzakomeze kuba inshuti na Yesu. Abandi bose bagira iherezo, ariko Yesu afite itangirira akagira n'iherezo. Muvuge ngo amen. Muvuge ngo amen. Yesu arunamuka asanga ni Mariya aguze ati niko Mari. Mariya ati karame. Nawe yari ari gutitira kubera ibyo yari yarakoze, nawe yari abizi. Naho Mariya nawe yari ari gutekereza abo yasambanye nabo, agatekereza abana b'abandi yavunye, agatekereza inzoga nywa muri kabari. Mbese nawe yari yiyiziho ibyaha. Icyakora agira amahirwe, ukize ibyaha aba ari we umurokora. Muvuge ngo amen. Noneho rero Yesu ati niko Mari. Mariya ati karame. Babandi bose bakuregaga bari Mariya ati nabonye birutse, waguye agaramye, wavuye imyuna mu mazuru, abaguye bicaye bose nabonye bari kwiruka. Ngo rero muri kumwe mu biganza umumbwire ngo bati baziruka ntawe ubakozeho. Ndashimira Imana ko yica imigambi yose y'inshakura. Haleluya, haleluya, haleluya. Abantu bigutera ubwoba, ubuzima bwawe buri mu biganza by'ishobora byose. Yesu ati nta n'umwe ugucireho iteka. Mariya ati ni ukuri kw'Imana ntawe. Yesu atumva rero genda nanjye ntateka nguciriye, icyakora ntukongere gukora icya. Mariya tuvuze ngo iki ye? Yesu ati ndakubabare. Mariya ati naho nasambaniye hose. Yesu ati imbabazi zanjye ziruta ibitambo. Haleluya. Mariya ati ye nzakuzanira ngahe? Yesu atubwa imbabazi zanjye wabona amafaranga ziguze. Mariya ati none se unarambabariye koko? Yesu ati ndakubabariye. Pygrene andeske tai. Mariya niho yahise aririmba indirimbo ivuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye guko, ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye guko. Mukoma amashyi mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya, ni kukiturizwa n'ibyago biriho kandi ari byo
mugihegi nikukindi kuki turanga neza turanga neza nikuki turizwa Maria ati ye unarambabariye Yesu ati ndakubabari Maria ati naho nahereye nkora ibya Yesu ati yampuye n'umuntu ubuzima burahinduka dufite amahirwe kuri iteraniro Yesu aririmo dufite amahirwe kuri iteraniro Yesu aririmo korerwa muri kumwe mu biganza umumbwire ngo birahinduka oya birahinduka Umaze igihe udasinzira ariko kuko waje mu iteraniro urasinzira umaze igihe baraguciye ariko Yesu asiza kugaruye mu rugo mwamukomera amashiyo kabya Maria gatari ndambwa ati ye urangaruye Yesu ati nakubabariye kandi onababariye nta wamurenganya haleluya haleluya Maria ati ye uravuze ngo nzaze ryari Yesu ati ndavuze ngo genda ntukongere gukora icya abari baretse ubuyede ngo barareba uko Maria arapfa bagiye kubona babona Maria aje kuririmba ngo akawakabonye mana akawakabonye mana murekera dore tugiye gutaha ikigani Abaretse ubuyede baturiya ninde kandi bati suri kubaza ubusa ntabwo uri kubona Maria ntiyambaye na kaga kweto kavuga ngo abazi imana yabo dore yakubisemwa agatambara akavuga ngo abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi uri gukora ubuyede ati yewe data we n'ukuntu nigomwe ibihumbi byanjye bibiri none Maria ntapfuye uwo bari kumwe akabamuteye nkokora ati wahuye na Yesu aho guparakira bo bagomba gusubizanya tutabasubije abavuza amagambo ya mbere iyo utabawe ni nabo bavuga ya kabiri iyo utabonye abakuvuga ntabwo ubona abakwamamaza wibabazwa n'abakuvuga kuko ni nabo Imana izakoresha abakwamamaza haleluya haleluya abaturanyi bati mari ugarutse ute mari ati nsanze utegeka urupfu yicaye ku iseta avuze ngo iki mari ataravuze ngo arambabariye bati Nibyaha byose wakoze Maria ati iyo muhuye ugaca bugufi ntabwo yongera kubara ibyaha wakoze ahubwo ahagacira icyo azagukoresha uziko mutanyumvise di ntabwo yongera kubara ibyaha yakoze wakoze ahubwo ahagacira ibyo azagukoresha mu mukomera amashi abana ba Maria kubera ko yari yarabye abana batandukanye basata na kibibuka kuko Maria yari inda internationali utwana twe bari basigaye bari kudushinyagura bati niko kamwe ko mutazi banyogosenge kamwe iwanyu ko mutahazi hajya siko wakubyaye ninda kana kati ntabwo nari ntabwo muzi nari nzi ngo mama zamumbwira none dore bagiye kumwica atamumbwiye igihe bari kubashinyagura bagiye ko nabona ngo Maria arahingutse yambaye akajipo kavuga ngo nta muntu gw'imbere y'Imana ahubwo imbere y'Imana turahakirira bana baturiya ninde baturanye bati ko turi kubona sana mama wawe akana kamwe kabakarage kati kati ni mama kati mbema Maria ati karame ko batakwishe Maria ati mpuye n'utegeka urupfu haleluya akana kati ko nyirabishingwa yahaguye Maria ati nyina habandi baguye niho nje mvuriye na Yesu akana kati ko nyirabiti bibisi nawe yahaguye Maria ati habandi baburiye ubuzima nge niho mboneye ubuzima abana bahise bavuga bati uguhaye ubuzima reka tumuririmbire arega nabo bahise baririmba karaga kora zikavuga ngo uzi kurinda mana Ta shangazi, ta tantine, ta muyomba, ta na onte, mubi hebi. Mana, ta na nana, ta shangazi, ta na onke, mubi hebi. Ni mumpa mashi, ni mumpa mashi, ni mumpa mashi, ni mumpa mashi. Amashi, amashi, amashi. Ibuka aho wavuye. Ibuka ibyari kukwica ibuka induru zakuvugiye ku mutwe ibuka amasasu wakurashe ukarokoka ibuka imihoro Imana yakurinze murekera
eyes on a tithe. Uyu Maria kubw'ibyo Yesu yamukoreye ngo yahise ategura amavuta meza y'igiciro cyinshi arayafata aragenda ngo aja kwa Simoni niho Yesu yarari arangije arayafata asuka ku birenge bya Yesu. Hallelujah. Iseta twari kugwaho niho Yesu yahagaze araturokora. Muribuka ko Imana yaturokoye? Uribuka amasasi yakuvugiye ku mutwe? Uribuka cyagi urwaye malaria? Urwatwaye abandi nawe rwari kugutwara. Wowe wibutse neza y'Imana. Haguruka utere hallelujah. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Paigre, mbese mwiri teraniro hari umuntu waba